hakaba ariho n'ingabo zidasanzwe izo twita special force zagiye ku bwumvikane bw'ibihugu byombi izo ngabo nubwo ari ingabo ariko zigenda zifite ibikorwa bibiri bitandukanye izi ngizi zagiye mu bwumvikane bw'ibihugu byombi byo nita bilateral agreements byo bumvikanye niba ari ukurwana no kurwana ngubushize nakubwiye yuko nka president wa Central Africa bari bagiye kumuhirika yego Touadera atabaza u Rwanda Rwanda rwohereza ndumva bwa mbere bohereje abasirikare niba ari nka 200 bagenda bongera y'abandi ariko bagiye mu bikorwa pure by'intambara kurinda umutekano mu mujyi wa Bangui yego mukuri wa Central Africa gufungura imihanda ibiri ikomeye cyane ihuza ibindi bihugu na Central Africa kuko niyabazaniraga ibicuruzwa no kugira ngo bongerere ubumenyi ari nayo myitozo y'ingabo za Central Africa yego hariho n'izindi ngabo ziriyo za UN z'u Rwanda ariko ziri mu mutaka wa UN ni nazo zirinda president umukuru w'igihugu iziri mu mutaka wa UN nizo zirinda umukuru w'igihugu okay so hari yindi operation ya Mozambique yego bari mu ntara ya Cabo Delgado Cabo Delgado yari karuriwe n'ibyihebe yego bagenda nanone ku bwumvikane buri bilateral agreements baragenda barasukura hariho za musimbo de prayer haribo n'ahantu henshi ibyo rero cyari yari ubwumvikane bw'ibihugu byombi twongeye kukwakira kuri kamera za Ukweli Times Bwana Mugabe tunakwifuriza icyumweru cyiza urakoze uyu munsi twakiriye kuri kamera za Ukweli Times kugira ngo tuganire ku bijyanye na operation izingabo za RDF mu butumwa bw'amahoro ndetse n'andi masezerano tubona hari abagenda bagiye mu butumwa bw'amahoro boherejwe na UN tukabona n'abandi bagenda ku rundi ruhande ku bw'amasezerano y'ubwumvikane ku bihugu byombi benshi ntago dusobanukiwe ibijyanye n'izo operation zitandukanira he zikora gute well kugira ngo ingabo zive mu gihugu kimwe zijye mu kindi hari framework binyuramo hari inzira binyuramo urugero nk'amashyirahamwe y'ibihugu biba birimo yego hari RONI cyangwa UN hakaba East African Community hakaba ICGLR International Community of Great Lakes Region uburyo hakabaho n'uburyo bw'uko ari ibihugu bitatu bya tripartite muri diplomasi icyo twita tripartite cyangwa quadruple ari ibihugu bine bikemeza bikohereza ingabo hari nubwo rero ibihugu bikorana ibyo twita bilateral muri diplomasi bilateral ni nk'uko uko igihugu ari inshuti y'ikindi ushobora kukitabaza ukanabara so igihugu kitabaje cyane mu bijyanye n'umutekano ntabwo ohereza abacamanza ohereza abasirikare so izo operation iri gutyo zikora ariko zikageramo nanone itandukanirizo operation za UN zigiye guhana amategeko ya RONI amategeko ya RONI rero agira ibyo bita chapters yego cyangwa chapitre imenyerewe cyane abantu bose bazi ari nayo RONI ikunda gukoresha kubera korona kenshi ijya ahantu hari amakimbirane uburyo yakenewe kabajya hagati kugira ngo bashyikirane ibi rero bisaba yuko RONI cyangwa UN yohereza ingabo zifite autorite ya chapter 5
Chapter 5 ni ukurinda abaturage nabo ubwabo abasirikare bakirinda. Bene abo basirikare ba Aroni barangwa n'ibintu bibiri. Cya mbere ni ingofero zaba ingofero zisanzwe cyangwa se yababya by'ubururu. Yego. Biriho ikirangantego cya Aroni. Cya Aroni. None Aroni niyireba ikibazo cy'aho hantu bagiye gutabara bakamenya chapter bari bwoherezeyo. Izisanzwe nka chapter 5 kurinda abaturage n'abasirikare bagatwara intwaro kugira ngo birwaneho mu gihe batewe. Ariko ntabwo baba bemerewe kugaba ibitero. Hari n'ubwo Roni cyangwa UN itanga icyo twita chapter 7. Chapter 7 ni ukuvuga ko ubu babonye hari umuntu babonye ubangamira amahoro n'ituze rusange rya rubanda. Roni kemera ikavuga ati uyu muntu ni umuntu mubi, reka tumurwanye. Ibyo kugira ngo nk'urugero byarabaye ubundi ingabo za Roni ziri muri Congo ndaguha urugero, cyangwa se ziri muri Central Africa cyangwa se ziri muri Sudan zifite chapter 5. Ariko uribuka igihe cy'intambara ya M23 Sadek bakubita. Nubwo yari Sadek ariko yari iri mu mutaka wa Roni. Kandi icyo gihe bari bafite chapter 7 yo kurwana, ibemerera kurwana. Yego. Akenshi n'ingabo zo mu bihugu byishyize hamwe zishobora kugenda zikahagara hagati y'abarwana uburyo bake muri icyo kibazo cya politiki. Kimwe nuko bashobora kuba zishyize hamwe zikavuga zitari hari imitwe yitwaje intwaro, reka tugere tuyirangize cyangwa se reka tugere tujye kurinda abaturage. So byose birashoboka. Kimwe nuko cyane cyane ingabo z'u Rwanda ibarizo babazagaho, ingabo z'u Rwanda ziri mu buryo bubiri, ziri mu buryo bwa UN zigengwa icyo gihe na commandement ya UN, zigakurikira amachapter ya UN ngo zigeze kuza gutabara ubutegetsi bwa Habyarimana, ziyobowe n'umugabo witwa Gabayeri. Ndagusaba kugira ngo unkurikire neza. Zihageze nyine ingabo za RPF zizitera inshuro, zigenda zisahura zisubira muri Congo. Nko mu ingabo za Burundi, rugero nka Central Africa, Central Africa tuhafite ingabo z'u Rwanda ariko zihari mu buryo bubiri. Hari ingabo ziri muri Roni zambara ingofero ya Roni, ibirango zikurikiza n'amabwiriza ya Roni. Urumva? Ndakurikiye. Hakaba hariho n'ingabo zidasanzwe izo twita special force zagiye ku bwumvikane bw'ibihugu byombi. Izo ngabo nubwo ari ingabo ariko zigenda zifite ibikorwa bibiri bitandukanye. Izi ngizi zagiye mu bwumvikane bw'ibihugu byombi byo nita bilateral agreements, byo bumvikane niba ari ukurwana no kurwana. Nk'ubushize nakubwiye yuko nka perezida wa Central Africa bari bagiye kumuhirika. Yego. Touadera atabaza u Rwanda. U Rwanda rwohereza, ndumva bwa mbere bohereje abasirikare niba ari nka 200 bagenda bongera y'abandi ariko bagiye mu bikorwa pure by'intambara, kurinda umutekano mu mujyi wa Bangui. Yego. Umukuru wa Central Africa gufungura imihanda ibiri ikomeye cyane ihuza ibindi bihugu na Central Africa, kuko niyo bazaniraga ibicuruzwa no kugira ngo bongerere ubumenyi, ari nayo myitozo y'ingabo za Central Africa. Yego. Hariho n'izindi ngabo ziriyo za UN
z'u Rwanda ariko ziri mu mutaka wa UN ni nazo zirinda president umukuru w'igihugu iziri mu mutaka wa UN nizo zirinda umukuru w'igihugu okay so hari yindi operation ya Mozambique yego bari mu ntara ya Cabo Delgado Cabo Delgado yari karuriwe n'ibyihebe yego bagenda nanone ku bwumvikane buri bilateral agreements baragenda barasukura hariyo za musimbo de prayer haribo n'ahantu henshi ibyo rero cyari yari ubwumvikane bw'ibihugu byombi ya ingabo dufite ziri muri ibyo muri zo mbese operations dufite ziri muri iyo mitaka yombi okay ndumva hari ndumva Sudani turacyafite ingabo since ariko Sudani yepfo oya Sudani za Darfur I mean Darfur oya na handi ho bita za El Fasha ndumva na polisi yari iriyo yewe hayite dufite yo polisi ako byose biri under UN aho ngaho bintera kwibaza kubijyanye n'imikorere ya UN turabona akenshi iyo turebye dufate nk'urugero Centrafrica izo kudeta za uriya president uriho bajya kumbenda kumutera kudeta hari hari iyo yari agitorwa nibwo yari agitorwa ariko hari hari icyo gihe ingabo za UN ariko tuza kubona yuko ingabo zagiye z'umutwe udasanzwe z'u Rwanda kuri amasezerano ari bilateral nizo zabayeho gukora harimo igikorwa zakoze kijyanye no gukumira ibyo bikorwa yego nge ndibaza iyo urebye hari hari inyeshyamba zegamiye kuri buzizi ziri zitwa antibaraka ni do vari hari hari nk'imitwe ibiri ako nyine perezida wari uriho wari watsinze uko amatora ashaka kugaruka akoresheje igisirikare niyo mitwe so izi ngabo zidasanzwe zigenda zigiye gucunga umutekano nka perezida wahiswemo n'abaturage kugira ngo bamurindire kugira ngo igihugu cyongere gisubire ku murongo akoro nicyo yari ishinzwe kugira ngo ihagare hagati y'abarwana izo ni kubumvikanisha none icyo nibaza uyu munsi iyo urebye operation ishobora gutanga umusaruro ese turebye imikorere ya Loni uburyo uyu munsi ikora ubona hari umusaruro bitanga ufatika kuri bino bihugu biba ati urugero kuri Congo tukajya au Centrafrica tukajya no mu bindi bihugu ariko mu kiganiro cy'ubushize nayo kubwe yuko Loni iyo ihagara hagati y'abarwana icungira ishyizwe ko bahagara hagati kugira ngo bashyikirane baganire bakemure ibibazo yego ariko niba ishoboye kubahagara hagati leta ikanga gushyikirana n'abo barwana ntabwo ariko sa rya Loni yego kuko Loni ishingira ku bushake bw'abahanganye aho ngaho ishingira ku bushake bw'abahangana nibyo koko kandi tubonye yuko hari uburyo budasanzwe Loni ishobora gufata icyemezo cyo kuvuga ngo dutanzire chapter 7 iriya chapter 7 numvise ko ari hahandi tuba tubona yuko habayeho ibikorwa bidasanzwe by'abantu bari guhohoterwa abantu bari kwicwa ibyo bise ko bituma nibaza nyarukirano mu burengerazuba bwa Congo bwa Kivu y'Amajyaruguru ndibaza ndavuga ngo uyu munsi twagiye tubona abaturage bicwa bahohoterwa tubona abatwitswe twabivuzeho hano ndibaza nkavuga ngo ese ijya gufata icyemezo cyo kugira ngo irekure ya chapter 5 haba ku ruhande rwa leta niba uyu munsi leta ariyo iri gutegura umugambi mubisha wo kugira nabi abaturage kuko niyo biri kwigisha amacakubiri n'inzangano ishobora gufata iyo chapter 7 mu gihe iri kubona leta ariyo iri gukora ibikorwa nk'ibyo nicyo nibaza yego yayifata ariko buriya haba harimo ikibazo ubundi responsibility
yo kugena ineza y'abaturage no guhagararira abaturage ni inshingano ya leta. So kugira ngo izo nshingano zambure leta uzishyire uzihereze UN ntabwo ari byoroshye. Haba byasabye ibikorwa bihitana abantu benshi. Ibaza byasabye ibikorwa abantu benshi biba ari ikibazo kuko buri yaro ni nayo biri bwo gukurikirana. Yewe ni nacyo uruhare rw'itangazamakuru gutuma abantu bamwe bari kure yaho ikibazo kirimo kubera babona amakuru uburyo bagifata umwanzuro. Twari tuvuze ku bijyanye n'imikorere y'igisirikare cy'u Rwanda, ariko ndavuga ngo hari ibintu abantu benshi bitwibaza. Hari abantu benshi tudasobanukiwe ibijyanye na ranks za gisirikare. Sinzi niba aka kanya twahita tuboneraho umwanya wo kugira ngo udusobanurire ku bijyanye na ranks za gisirikare ndetse n'uburyo zikurikirana. Petagerwa n'igihugu kimwe kidi n'ikiyagire nk'u Rwanda. Yego. Kera habaga ipeti ryitwa ranks corporal. Kabonera ikiba. Ako muri Amerika aracyahari. Lance Corporal. Yego. Ariyo sorot. Buriya ni ipeti rikomeye cyane, niryo peti ribanzirizwa. Njya numva abasivili bamwe bari kerensa ngo uriya ngo nta peti agira ni rushati. Buriya uzabona umusirikare umwe wakoze ibyaha bikomeye bavuga ngo yakatiwe igifungo kinini yamburwa n'impeta za gisirikare. Maraka yose bakwatse maraka yose ya gisirikare ntabwo usubira kuri private. Byose ubwo nabyo babyambuwe waryatswe. Yego. Ubwo rubaho ntabwo ukiri umusirikare. Yego. Ubabaye umusivili. So hari soroda cyangwa private, agakurikira kapurari, agakurikira serija, agakurikira icyo twita staff sergeant. Staff sergeant mu bihugu bimwe bamwita senior sergeant. Hanyuma hakabaho iryo bita O1, ni warrant officer 1, ni warrant officer 2. Ariko uretse gato. Ariyo mwita jida hamwe na jida chef. Aho tuba tugeze kuri twa tundi dutambitse. Dukoni dutambitse gutya tw'umuhondo. Yego. Hari serija major. Serija major. Aka kabiri. Yego. Yego. Aka gatatu jida chef. Yego. Jida chef. Yego. Ariyo warrant officer, ariyo senior sergeant, akakurikira adjutant, and ariwe adjutant ariwe twita ajuda, ariko babwita warrant officer 2. Ufite tubiri. Yego. Warrant officer 3 abafite dutatu. Dutatu. Yego. Ubwo dutangiye inyenyeri. Inyenyeri. Yego. Akakurikiraho lieutenant, ariwe lieutenant. Cyangwa lieutenant. Yego. Tukajya kuri captain. Yego. Kapitera afite inyenyeri eshatu. Eshatu. Ashobora kutazambara hano, akazambara hano. Yego. Hanyuma akajyaho, ndavuga amapeti y'u Rwanda, akajyaho majoro. Majoro, yego. Majoro aba afite ikirangantego cy'igihugu. Yego. Akajyaho lieutenant colonel. Uba ufite ikirangantego n'inyenyeri. Yego. Akajyaho koroneri. Yego. Koroneri afite ikirangantego n'inyenyeri ebyiri. Bakagira utuntu noneho bamushyiraho hano. Hari urundi rwego bayageze. Kwa tuntu dutukura. Hariyo wageze ku rundi rwego ruhambaye. Waruvaho ukaba jenerali de burigade. Jenerali de burigade. Bisobanyije. Bisobanyije. Birimo. Sinzi ukuntu nabisobanura, biransaba keretse mbikwereka. Nta kibazo, urabitubwira. Ni ibyuma bibiri bisobanije, hakakurikiraho iki hejuru yaho? Inyenyeri. Inyenyeri. Kwa majoro mu gihe aba ari ikirangantego cy'igihugu, ari yaba ari ibyuma bibiri bisobanyije. Yego. Ariko irimo ikintu cyenda kumera nk'ikirangantego, ariko ntabwo aba ari ikirangantego. Urebye neza, kera cyari nk'igihanga cy'intare. Kiba kiri aha ngaha. Hano hariho n'inyenyeri imwe.
Donc hari icyo kirangantego. Mhm. Inyenyeri imwe. Mhm. Hano habara inuza nyine za nkote byiri. Eh. Aka. Mhm. Aka colonel ka karesha gari. Eh, ubwo ka wakagira. Ubu general bwa uko burushaho kuba bwishiri. Niko niko igenda yegera inyuma. Ehe. Yego. Niba wambaye ingofero ya indi yo twita songa mbere kera bayitaga gashoza nambara y'urugara yego hano biza bya bindi biraha ku rutugu bizana hano imbere ku ngofero ntabwo byose biza ingofero ku kigara ikigi cyaka kageze gutya hano gutya aza akantu kabeze n'umukindo ugiye uboshye ukuntu ugiye uboshye ukuntu aha eh buriya na to tugenda dutandukanya buri ingofero nazo zitandukanya ranks kajyaho uh-huh. Hanyuma akajya y'ikintu cyakirangantego cy'ubu general cyiza kito cyiza aha akenshi niyo badahise kugishyira ariko kubera ko ibyo byagiye bihindukamo gatoya kugeza batangiye noneho kuyambara amapeti imbere byagiye bituma ibi ngibi bitaba ngombwa kuko buri muri operation iri peti bambara hano ni ukuvuga ko buri muri operation nabwo uri mu bintu by'ibirori cyangwa ibyo mu biro n'amapeti uyambara hano hano ukagaragara ko ari nta n'ibi bya bintu bashyira amapeti bihari noneho ubwo twari tugeze kuri brigade general de brigade cyangwa mu cyo kiza bamwita brigade general brigade noneho nyuma yaho hakaza kubaho major general kuko ivuye kuri brigade general bahashye n'amajoro yego so ya nyenyeri imwe ziba zabaye ebyiri na hano noneho kano kantu bashyira hano bagashyiraho ipesu igenda gusa nka zahabu nuva kuri brigade general hari iyo peso ntayiri kaba kariho nta peso iri ariko noneho wagera kuri general kakajyaho niyo urebye icyo gikorokoro ubona gisa nkaho ari bibiri bungikanyisha ko ntabwo ari bibiri kuri general major wibuke ko afite cya kindi cy'abajenerali cy'ikirangantego afite n'inyenyeri ebyiri yego noneho mu gisirikare cya Amerika babyita three star general general de trois star trois étoiles trois étoiles ukambeshya igifaransa nawe Lieutenant General aba ari umuntu ukaze aba ari umuntu ukaze cyane ibyo byose aba bifite n'iki kuva ku mwo mu Rwanda kuva kuri Major General uzamura ntabwo usanga kenshi bafite imodoka iri munsi ya VWT ubwo ni ukuvuga ngo nyine biba bigaragaza urwego arimo yego urebye nk'ipeti okay noneho wava kuri iryo ngiryo rya Lieutenant General yego akaba General full general aho ngaho rero afite inyenyeri enye cya kintu cya general n'izindi nyenyeri enye na za nkota zisobekanyije arizo zifunga inyenyeri hamwe abantu benshi ntabwo basobanukirwa ibyo by'amapeti hari peti mu Rwanda hari peti rya nyuma ni general inyenyeri enye harya tubonye ko Lieutenant General afite inyenyeri eshatu harya ni ryo nyakubahwa Mubaraka Muganga afite Lieutenant General nabonye hari ikindi kintu ariko sinzi ukuntu kimeze nk'umudari aba yambayeho ukuntu aba yambara kijyana hano hari imidari imidari rero biterwa hariho umudari wo hariho Medal of Bravery mu gisirikare igihe waba waragaragaje ubuhanga hariho umudari wo guhagarika jenoside umudari wo kubohora igihugu hakabaho n'umudari
bitare ni myinshi hano usanga umuntu yaruzuye yaruzuye cyane cyane ariko yaruzuye ah urakoze cyane bwana Robert hari giye tuzongera tukaba twagaruka kugira ngo abantu basobanukirwe n'amapeti ya gipolisi reka dusoze ikiganiro cyacu ndagira ngo tonye tugaruka handi twa turi kuri misiyo za z'u Rwanda mu buryo butandukanye muri UN ese ubu hano muri Afrika ubona tushingiye ku bibazo by'intambara zigiye ziri mu bihugu bitandukanye aho kugira ngo tubone bene dufate twerekurira mu bihugu bya biba biri kuvamo uruhande rumwe rwa bene uruhanganye na leta reka dufate kuri bino bihugu birimo imitwe yitwaza intwaro ubona yagatanze solution ari iyi ni ya UN cyangwa ni uku hajya haba amasezerano ya bilaterale kwanza amakimbirane nabe yego nge ariko navuze hari dufata urugero muri Congo uyu munsi M23 n'abakongomani bari gushaka kwamburwa ubwenegihugu na leta iriho ariko ikibazo narimvuze ngo ese iyi mission y'u Rwanda igendamo mu buryo buri bilaterale ku masezerano y'ibihugu byombi ntago ariyo yaba itanga ubona atari yatanga igisubizo kirambye kurusha uko hajyaho iziriya mission za UN dushingiye ku bihugu dufata urugero iyo tugiye Mozambique hari imitwe yitwaje intwaro iri kwica abaturage iri kubohoza ibintu by'imitungo y'abaturage itumye abantu babura amahoro UN ubona ariyo yabikenewe ahantu hariya cyangwa ahubwo amasezerano y'ubufatanye mu bihugu nka gutya agenda agakuraho icyo kibazo niyo yaba akenewe byombi birakenewe kandi biterwa n'uko ikibazo kimeze ikibazo cyari Central Africa sicyo kiri mu Zambique ikibazo kiri mu Zambique sicyo kibazo cyari muri Congo yego so byose birakenewe urumva ikiza cya Roni nibagiye hagati ikifite mekanizimu yo kumvikanisha ba bantu bafite icyo bafitanye ibibazo kiretse badahisemo kutabikora ariko biragabo z'ikindi gihugu zaje zitabara icyo gihugu ko zumvikanisha impande zombi to biterwa na situasiyo uko imeze ubwo ni ukuvuga muri makeya byose byaba byungana sadepa na wumvise ngo umukongomani baramubajije ngo warya ubugari bungana iki bogari nziza ubwo muri makeya uko byamera kose ari ababanye ikintu cya mbere yuko dushyiraho yaba operation za UN cyazaba ziri bilateral trilateral quadruple mbese ubundi cyakabaye cyiza nta mission yakagombye kuba ihari abaturage bakagombye kugira ikibazo n'ubutegetsi ubutegetsi bukaganira n'abaturage niyo niyo demokarasi urebye urakoze cyane kandi turagushimiye kongera kuboneka kuri kamera za Quelle Times reka tubone no kubyira abadukurikirana kugira ngo bakomeze kuduha comment like share ndetse ntibibagirwe gukanda subscribe ndetse bakore no kukazagera kugira ngo ibiganiro byacu nibizajya bijyaho bazajya babasha kubikurikirana gatanu kuri gatanu urakoze cyane.